aba mediateri batandatu habanzamo batatu gasimura batatu ubwo 17 nabataka habanzamo batatu bagasimura batatu ahubwo mu bataka bakabaye nta numusigara ahubwo niko bimeze kazu abanyezamu vuze batatu aba defenseri bakaba 8 sibyo se 11 11 aba mediateri bavuze batandatu 17 igisubizo nakibonye mubataka nta ugomba kuvamo nta numukorwaho umubare wa uruzuye no kuvuga ngo nidukuremo great n'urugero sibyo mubataka simuzi ubwo gomba ubwo aba mediateri baraho barindwi eh bararenza bararengaho mu gihe twabona ko ari mediateri wasigara utasigara ukomeye wenda ugaragara ko akomeye kurusha great samuel simuzi cyangwa se samuel gerete ni wamwana amaze no kuza kenshi kuri yabanje muri ya kipe y'abatarinyeje 23 afite n'umwana n'umumiti babanje kuza ari babiri tunyereye cyane w'umuntu afite ari kumwe na mugenzi uyu nashaka gusigara uyagomba kugera muri kazu niba muri batandatu nawe kazu niba muri mo murabibona aba munani mu ba mediateri aba bakinnyi ba mediateri niba muri mo murabibona yashiriyemo rimwe n'abawinga uru ruhuri n'abawinga barimo ibyo ntubimbwire urimo urabibona ko n'abawinga barimo ni nayo mpamvu njyewe rero nkubi oya twasimbuza umwe twasimbuza muhire Kevin tukamusubiza mu ba mediateri wenda tugakura mu wingo umwe aho ndakumvise turimo turajyana none twagiye tujye gukura muhire Kevin yagiye mu bataka kandi agomba ko ya kabari mu buhagati dushobora gufata muhire Kevin tukamushyira mu ba mediateri tugakurayo nde mugisha Gilbert barafinda twagiye cyangwa Rafael York twagiye ngiye kubanza ngukuriremo bangahe era kwa mbere huko Fabio Hitimana yamaze kumubwira ko atabari ubushobozi bwarabuze Tirani ijo rije se kumuna abantu cyangwa ni wa muvandimwe wa Gilbert Samuel oya fata amazina azwi uyu kwigora hano Bizimana Jihad umwanya rufite sibyo umwe yego sahabo babiri yego Rafael York batatu yego Casemiro bane yego Steve Rubanguka batanu yego munshakira umwe gususigaye ruboneka tuboneka bari Rafael tuboneka arageye nyamara rusha basigaye none se uramugeranya na Gilbert mugishize ko namuri abamushyizemo hano eh kandi nakubwiye ngo nawe wingo babije Gilbert batandatu twatwa muvuze sahabo Rafael York Gilbert mugisha Rubanguka Steve mugisha Boneri batanu Bizimana Jihad batandatu none dushake uwo tu Android ushyiramo ruboneka turebe ko akeneye ariko kuko muri abo wavuze ahantu Rubanguka na mugisha Boneri kuri gatandatu umunani Jihad nande umunani Jihad na ruboneka icumi baroheje ruboneka baroheje kugira ngo bumve ko bigoranye Rafael York arahari na sahabu nibyo Gret yazanye na n'uyu Dilan igihe bazaga nibyo Dilan ubu muhagire ntabwo turi umusubizi inyuma twamushyize imbere mu basatira York ku icumi na sahabu si babiri Jihad na Muhire Kevin ku munani sibyo mwumve neza mubyumve neza Casemiro na Rubanguka ubwo umwanya ruboneka ni uweze ikipe y'igihugu n'urundi rwego rega ruboneka turabona ko ari inyenyeri muri APR ariko iyo bigeze mu ikipe nasiyonali ariko hari ikindi kintu ahubwo mwe mutazi uzi ko Rafael York buriya atari umukinnyi ukina ku icumi ni umuhinga ni umukinnyi ukina ku ruhande buriya aho namubonye mu Mavubi henshi baba bamushyize ku ruhande mwenge kase wenda aho kina muri Suwede Rafael York bazakina uruhande rumwe n'urundi rukino barafinda kandi muzabibona kuba naraga adahari hage ntawe uhari bazamukinisha ku ruhande sibyo biba byiza kurusha yoruka kina ku ruhande iyo akiniye ku ruhande nibyo biba byiza abaye umuhinga rero ubwo ruboneka yabona umwanya oya ahubwo ruboneka ashobora kutabona kubera ko Kevin wamubaze mu mediateri namubaze ku mwanya wa Jihad umunani babiri byabaye ngombwa ko Kevin mubara ku munani kubera sahabu na ariko mu gihe uri adahari ubwo Kevin arasubira ku icumi nyine na sahabu ubushize match y'ubushize Kevin niwe akiniye nk'umuwinga murabyibuka Kevin akina nk'umuwinga sahabu akina ku icumi ariko nabyo reka tubare gutya mugisha Boneri na Rubanguka Steve nk'abakaseri Muhire Kevin Jihad sahabu Hakimu na Muhajiri reka tuhita tujya kuri rinye imbere twe tudapanze tutagendeye kuri uko kuntu babibaze uruhande rumwe Rafael York nande wundi uruhande rumwe Rafael York araza kuba afite umusimbura
Haji cyangwa Arsene uyu mutoza agomba gutwara mu umwe Arsene aragenda aramutwara Arsene aragenda rwose urundi ruhande barafinda mu gisha Jirbe nande Arthur cyangwa Didier mugisha Didier nabonye atamwemera ariko ngo Didier ashobora no gusigara cyane ariko uyu mwana witwa Gareth azamutwara nawe Nsaimana Aimable batanu Mangwende batandatu Ishimwe Christian barindwi Mutsinzi Ange umunani Manzi Tsiri icyenda Nige na Clement icumi rwatubyaye icumi numwe Yego cumi na babiri Bizimana Jihad cumi na batatu Mugisha Boneri cumi na bane Rubanguka Steve cumi na batanu Tuyisenga Arsene cumi na batandatu Mugisha Gilbert cumi na barindwi Rafael York cumi n'umunani Sahabu Hakimu cumi n'icyenda Muhire Kevin makumyabiri Samuel Gerete makumyabiri n'umwe Muhajira Kizimana makumyabiri na babiri Nshuti Inosa makumyabiri na batatu Gitego Artir nabo ngabo cumi na bane bagasigara ako kantu baza no kugakata kwako bagakate abakinnyi makumyabiri na batatu urukiko ruhamagaye uko tubivuze bagomba kujyana ni iminota itarenze itanu cyangwa bibaye ngombwa bakata ko uburyo itemana ababaze 23 konyine ko kaba gafite amasegonda make tarahagije doherekare 23 bakwiriye kugenda nabo ngabo ibitari ibyo ubwo bishobora kugera ugana ku maranga mutima y'umutoza ariko kujisho ryacu ko tubize kubakinyi batanga umusaruro nuko ngo abanyezamu Ntwari Fiacre Wesems Maxime muhawe nayo gade aba defenseur Omborenga Fitina Ishimwe Christian, Mane Ishimwe Manuel, Mutsinzi Ange, Manzi Thierry, Nige na Clement, Nsayimana Aimable na Rwatubyaye Abdul. Abo hagati. Bizimana Jihad, Mugisha Boner, Rubanguka Steve, Sahabu Hakim, Muhire Kevin, Hakizimana Muhajiri. Abimbere. Tuyisenge Arsene, Mugisha Gilbert, Rafael York, Samuel Gellet, Nshuti Inosa na Gitego Artir. Makumyabiri na batatu, babiri babiri. Abazamu ni batatu gusa. Abasigaye ni nako kubaka ikipe. Bitari byo kugura mu kavuyo gusa ngo Rayon Sports yaguze abakinnyi, ngo Kiyovu yaguze abakinnyi. Ikipe ni ukuyubaka. Gusa wenda. Ukeneye bande? Abo ufite ni bande? Mbere ya byose ureba babiri babiri, makumyabiri na batatu. No, ugasigara ushaka abakinnyi babiri gusa batoya.